twibana ufungure ikirere ufungure mu mitima hacu twakire ubwiza bw'Imana muri iki gitondo twakire kuvuga kw'Imana muri iki gitondo. Amen. Twongere amen. Abana b'Imana barangwa gusabana n'ubwiza bw'Imana bagasabana n'imbaraga z'Imana. Niko guterana kwera gutandukanye guterana kw'amadini nuko dusabana n'ubwiza bw'Imana kandi nuko Imana ivuga ku mitima yacu. Amen. Ari igihe abantu baterana bagira ngo nyine baboshye abana baboshwe aho twasengeraga nyine mu myaka ya kera umuntu nyine yinjiraga mu nzu y'Imana akifata ubwifuze ko nkunda gukora ariko ntabwo ari kuvuga kw'Imana. Kuvuga kw'Imana nuko twakira ubwiza bw'Imana, twakira imbaraga z'Imana, twakira gusabana n'Umwuka Wera. Igitondo rero habe gusabana n'Umwuka Wera. Amen. Haleluya. Zamura gatoya sha.